abantu umuyobozi wa company yitwa Tamtam with spices itunganya ibintu by'ibirungo mfite n'uruganda rukora vinegar irazwi ku isoko rya Nyarugenge abantu umucuruzi nk'abandi narwiyemeza mirimo nkora amasoko ya leta njewe mu byukuri njewe kuko ndirwiyemeza mirimo kandi leta y'u Rwanda ikabidusaba kwihangira imirimo kubera ikibazo kiri ku isoko ryo mu Rwanda ubuki bwabuze bunahenze cyane njewe naricaye n'um food science wanjye turicara dutekereza icyo twakora kuri ibyo bintu arambwira dushobora kwempora utubuki buturuka mu mahanga cyangwa se tukaba twabikora kubera yuko ibintu byo mu Rwanda inganda zemeye gukora ikintu turagenda njye mu Bushinwa ndagenda mvugana n'uruganda rwo mu Bushinwa rwitwa Sanitar n'emporuta food grade yitwa Maltos Maltos ubundi ni ikinyesukari ushobora kugikoresha mu mwanya wo gusimbuza isukari kuko isukari ifite pourcentage ndende kuko cyo gifite pourcentage ifite 82%. Ni ukuvuga ngo niwanjye mu rugo niyo nkoresha. Ikintu nakoze navuganye n'uruganda runyereka icyo bita certificate of analysis yerekana ibyo bintu byabo uko bikoze. Certificate of analysis barayimpa njya muri minisante ndaprying nda deposa minisante imicyemezo impa icyemezo cyo kuzana izo maritose bampa risanse intonti ibintu ndabyempora utabituruka mu gihugu cy'Ubushinwa n'emporuta nibyo bita amafu ibyo bita za ibyo bita za amaforevas izo bita vanira mwese murabizi ibintu birimo amavanira uko babimeze bampa nibyo bita foreva hani ku buryo ushobora kuko iyo maritose ubwayo ntago ari ubuki ikoze nk'ubuki iri transpara icyo ukora ni ugushyiramo gushyiramo icyo bita karamel donc ari ibintu byo mu nganda ikigahindura ibara cyonyine cyane kigahindura ibara ni ukuvuga ubikoresha mu buryo bwo gusimbura ubuki kuko ubwacyo kiba ari ikinyesukari ukagikoresha muri ubwo buryo ahubwo leta y'u Rwanda ikintu nyisaba yakabaye ifasha igashyiramo ingufu muri ibyo bintu kuko mu Rwanda hari ikibazo cy'uko ubuki bwabuze ikindi cya kabiri impamvu bukanahenda kubera uburyo buhenda ni nayo mpamvu abantu babugura ugasanga baragenda bakabushyiramo amasukari kubera ubuke bw'ubuki kubera icyo uri hano none ubu aka kanya impamvu ndi hano njye baraje iwanjye ku ruganda ejo barampamagara bahasanga abakozi igihe sinari mpari barampamagara ngo baje iwanjye ngo babwiye ko nkora ubuki ikintu baje abayobozi polisi inzego za ribu inzego z'umurenge baraza binjira iwanjye ntago basanze iyo product ari yonyine ihakorerwa basanze n'izo vinegar zihakorerwa hari umukozi wa minisante umukozi araza agira ibyo ambaza agira n'ibyo ambaza kuri ibyo bintu byose mwere kuko nagiye mbyishyiza mu gihugu mwerekana ayo marisansi uko nagiye mbizana ibyo byose arabyandika arangije aravuga ati twebwe ikintu dushaka kuba twavuga yuko cy'icyaha wakoze kugeza kuri aka kanya warentorusa ibintu urabizana utangira gukora twe tutaraguha uburenganzira bwo kuba wagira gute washyira ku isoko nicyo cyaha tukurega cyonyine ariko mu by'ukuri iyo ukurikiranye urasanga nta cyaha mfite habe na kimwe nta cyaha mfite ahubwo leta y'u Rwanda yari ikwiye kumfasha kuko niba icyo kinyesukari nkemporuta mu gihugu kikaba cyakora mu mwanya w'ubuki kigasimbura isukari kuko isukari ifite eforo ndende ni icyo cyari igisubizo cy'abantu barwaye diyabete mu Rwanda kuko isukari yakiringaniye musabye kukimubisa kuki imbere mutari mwabisa nyine ibyo byose reka nkubwire impamvu tuba tubisabye nabo iyo bajya kumiyo lisanse import baba babanje kuraka icyo kintu nta kibazo gifite kuko hari ibibazo babanza kumbaza nkabasubiza nabo bakambaza nkabasubiza bakabona kumpereza iyo lisanse yo kwempora si ubwa mbere izo kontineri nzizanye si n'ubwa yemwe n'ubu hari ziri mu nyanja ziri kuza mu gihugu cy'u Rwanda n'ubu irisanse barayimpaye yo kubizana kontineri ubu ngubu rwose izo kontineri ziri mu nzira zirimo ziraza irisanse barayimpaye muri uku kwezi kwa kangahe ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu barayimpaye maze igihe kingana iki ibyo bintu maze igihe mbi uri kuvuga ngo nabitangiye mu kwezi kwa munani ku mwaka ushize nibwo nari nkibizana mu gihugu cy'u Rwanda cyari igisubizo ukeka ari iyihe mpamvu ubu ngubu babikurikiranye impamvu babikurikiranye ni ukuvuga ngo hari abantu bagura ubuki amakuru ufite hari abantu bagura ubuki ubuki babugura kubera kwa guhenda k'ubuki ku isoko mu Rwanda kuko nta buhari naho bwaturukaga muri Tanzania bukaba butari kwinjira noneho aho bugurirwa bakabugura ku mafaranga menshi noneho bo bakajya gute bakajya kubishyiramo icyo bita isukari ariko mu by'ukuri ibintu byanjye biri kiriya nta kibazo bifite maritose irahari karamel irahari
ama forever yo gushira amahindura atanga umuhumuro birahari nta kibazo cyangwa ibintu bifitaho ministante ni fashe none ibintu tubishyira ku mugaragaro ibintu bikorwe neza bitaje mu kibazo ibyo bintu bicuruza bicuruza gutegeranyije ubwo bushakaje namwe muri abanyamakuru mugende kuri Google search si ibintu gogo mwese mwikuraho ibintu byose mwandiko maritozi site ese maritozi site ishobora gukora mu buryo bw'ubuki gogira guha ibintu byose urayibaza uti se maritozi site hari kibazo iteye ku buzima bwawe irakubwira ko nta kibazo ababishoboye basi bajye bakoresha iyo maritozi site igiciro cyabyo byagaze gutugeranyije n'icyo igiciro cyo igiciro cyabyo kiri ku mafaranga make hejuru y'ubuki nangahe igiciro cyabyo kiba mu mafaranga 2000 kuko mu Bushinwa igiciro no kwemporta ushyizeho no kubyinjiza mu gihugu gihagaze amafaranga nko mu 1000 gigere Kigali gihagaze mu mafaranga 1500 none uragwa ko ibyo yakwibeshyeho rero no banyibeshyeho rwose banyibeshyeho kuko ntago bakabaye banzana hahari nta nubwo bishoboka ibi gye nkarwiyemeza mirimo umukozi rwiyemeza mirimo umuntu reka yizera ikama n'amasoko yayo nuko banyize baranyizera ijana ku ijana ndi umucuruzwa uzwi ntabwo ndi paca paca nishyura imisoro ya Rwanda Revenue ifite kampani yanjye ifite abakozi nkoresha ntabwo bakaba bampagaritse aha ahubwo bakaba babaye bambaza ngo ni gute ibintu tubikore gute kugira ngo ahubwo ibintu bigende neza ku buryo icyo kintu koko kigira agaciro mu gihugu cy'u Rwanda ariko kubwira lisansi ntibashobora kuba barayibeshye bakayobora ntabwo bayibeshye ministante yibeshya gute ntabwo bibeshye nimwe se ntabwo ministante yampaye lisansi imwe uko kontineri ije bampa lisansi uko kontineri ije bakampa lisansi uko kontineri ije bakampa lisansi ntago yigeze yibeshye kandi bajya kwimpa bamaze kubona yuko nta kibazo ibyo bifite kwinjira mu gihugu ye nitwa Murambazi Felix cururiza Nyabugogo nagiye kurangura nkuko nsanzwe ndangura ibindi bintu ndangura ubuki burangura mu mujyi maze kuburangura ndabuzana bushyiraho ucururiza umunsi umusibejo nibwo ababishinzwe bageze iwanjye basanga ubuki buramanitse barangije bansaba kubumanura ndabumanura barangije hari ibibazo bambajije bambazaho mburangura ndabasobanurira byabaye ngombwa ko bansaba kubajyana aho hantu naburanguye mbagejejeyo mbatungira urutoki ndabereka injira muri iryo duka kubera ko hari irindi tsinda ryari ryazindukiye mu mujyi abacuruzi bo mu mujyi babucuruza babimenye mbere babukura mu maduka yabo barangije bajya kubazayo uwo mucuruzi arabahakanira ko atariho naburanguye ariko kugeza ubu ngubu muri mashini ye harimo nomero ya tini namba yanjye yasohoreyeho ubwo buki inzego zibishinzwe zibishatse zabigenzura ikindi ubwo buki buriho etiketi igaragaza inganda bukorerwamo bashatse bakurikirana banyirizo nganda kuko twebwe turarangura uko bisanzwe ikindi icyo babashije kumbwira nuko bambwiye ngo bwakuwe ku isoko nge nabyo nigeze menyeshwa kumbaza ngo byace kuri televiziyo cyangwa radio abantu bose siko baba bumvishe radio cyangwa barebye amakuru ngewe rero nifuzaga ko kuba bwari ubwa mbere basanze icyo gicuruzwa mu iduka ryanjye kandi cyarakuwe ku isoko bakagombye kuza bakabitwara bakabikuramo barangiza bakamaro marike ko nazongera gucuruza ibyo bintu kuko byakuwe ku isoko ikibazo umuntu yibaza ibintu byakuwe ku isoko bikaba biri mu iduka ryawe urumva ntacyo ushinzwe banza ngo mbanze ugapfukamunwa ni kamera ko nyukomeka neza rwose nabivuze kuba barabisanze mu iduka ryanjye ngewe narabiranguye narigeze menyeshwa ko ibyo bintu byakuwe ku isoko nubwa mbere bari bageze iwanjye barabisanga kuko iyo njya kubimenya simba narabigumishije mu iduka ngo basange bimanitse nk'uko babashije kubimenya mbere bagiye bagira gute babikura mu iduka uri umunyamuryango wa PSF PSF ntabwo yigeze ibabwira ibamenyesha wenda mu mbuga muburiramo ko hari ikibazo cy'uko hari ubuki bugurishwa bitemewe njye mpagaze imbere y'Imana ibyo bintu ni ubwa mbere mbimenya ko ubwo buki butemewe
nabimenya ruko bagezi wanje babusanga bumanitse barambaza mbabwira igiciro batimanura nubwo nari mbime ariko sanduze ko mu buki ari abantu bashira misikari ibyo kuvuga ngo ndabizi kuba nari naburanguye bufite etiquette igaragaza yuko bukorerwa mu nganda runaka nibaza ko banyirizo nganda aribo babazwe icyo kintu niba babushyiramo ubu isukari niba batayishyiramo ngiye sinshinzwe kubimenya ngende umucuruzi nkuko njya kurangura n'ibindi bintu sindi wajya ukomeza ukarangura ibintu utazi ko binari ku soko ni narwo rwego navugaga ngo kuko bari bageze iwanjye bwa mbere bakabona icyo kintu bakagombye kumara marike bakambwira bati iki kintu cyakuwe ku isoko niba utarumvise radio niba nurebe televiziyo kugeza ubu twebwe turakwisangiye turabikumenyekesheje ko ibi bintu bitakiri ku isoko bakambwira n'ubuki bwemewe shobora kujya ndangura ibyo byose byagusanze abandi baremane uyu maduka ushatse kuvuga ko bakugambaniye bagenzi bawe ushatse kuvuga ko bagenzi bawe bakugambaniye ko baremane uyu maduka bande se babo aho bagiye kubirangura ugasanga bitagihari kandi arababikora oya ikigaragara cyo kuko hari itsinda ryaje nyabugogo kuturebe hari nirindi ryari ryagiye mu mujyi byumvikana ko iryagiye mu mujyi abacuruzi bo mu mujyi bo babimenye bakabikuramo kuko ngiyewe itsinda ryaje iwacu babiriwe batuzengurutsa nyabugogo yose batugejeje mu mujyi mu masaha 10 hagati ya saa 10 na saa 9 byumvikana ko rero abo mu mujyi bo bari babimenye kare wenda bibaye isomo ni iki noneho wasaba cyangwa ni inama wagira abagenzi bawe nyuma yuko nawe ufata mu bintu bya kantarobiza ngiyewe icya mbere nabanza gusaba ni ukurenganurwa kuri iryo kosa ryaba ryarabaye narizi ni ukuvuga ngo nacuruje ubuki bwakuwe ku isoko ariko narabashije kumenya ko bwakuwe ku isoko icyo nasabaga rero ndamutse ndenganuwe nkakurwa mu buroko ubwo buki sinakongera kubucuruza icyo nakora najya njya kurangura ubuki n'abashije kwinjira mu nzego zibishinze bakanyereka ubuki bwemewe gucuruzwa ubwaribwo icyo kandi nanakibwira n'abagenzi banjye turi kumwe hano waburanguraga hehe mu mujyi ku isoko ry'Inyarugenge wagufite na fagitire byose fagitire ntayo nabashije kubona ariko binjiye muri mashini yiwe babonda tiri namba yanjye ahubwo buki bwasohorewe kuri uwo mucuruzi kuko naranaherekanye urakoze cyane nawe nawe nta yewe nitwa Ngendabanga Venuste witwa Ngendabanga Venuste turiza mu mujyi wa Kigali hariya muri gare baje muri alimentation yanjye bansaba ubuki ubuki ndabumanura ni ibiro biri hagati ya 5 n'8 byari byaranguye ku isoko Inyarugenge banyakana fagitire fagitire nayo ndayitanga iriho tini namba y'iduka na tini namba nanjye nkoresha iyo fagitire ndayerekana n'iduka bajya kurishaka ndetse nyir'iduka bamuhamagaye bavuga ko ngo atitabye bahamagara muri PSF PSF babwira ko imuzi ijya kubereka iryo duka byaranguyemo ariko birantangaza kubona ndi hano nk'umuntu wakoze icyaha kandi nderekana aho narangura ibicuruzwa ari byo byonyine ncuruza na alimentation babikuyemo niyo fagitire nabahaye iriho n'ibindi bintu naranguye mu iryo duka wewe waruzi ko byavuye babishinja ko bitujuje ubuziranenge ariko nkabaza nti ibintu bitujuje ubuziranenge bijya muri fagitire ya EPM kuko fagitire nabahaye nagureho ibyo bintu ni iriho IBM nawe uri hano bivuze ko namwe nubwo mufunzwe mushinja abo murangurira kuba ibintu bitujuje ubuziranenge uko niko kuri ahubwo nkibaza kuki badafata abo bantu kandi twamaze kwerekana iduka bicururizwamo iduka bicururizwamo na nyirabyo kuko nubwo bavuga ngo uretse gato mu mazi gato aho hantu niho twageraga ngo umunsi nkaho mutubwira iduka njyewe ntabwo ndizi izina kuko njye mba ni mu iduka ngatuma umukozi akanzanira fagitire ariko iryo duka natanze fagitire barari hamagara banarimenya
sindanda kubwira ngo nzo wari uwo mucuruzi ariko yanditseho ko ari ni City Market ya Nyarugenge ahangana kuko igicuruzwa ngiyewe nasanze ku isoko nkakirangurana nibindi icyo najyanye mu iduka ndacuruza ubundi biramenyerewe ko yo hari ikintu cyakuye ku isoko cyangwa kibujije gucuruza ku isoko baduhitamo akarere ka Nyarugenge cyangwa se abashinzwe ibyo bintu niba ari kino kigo kibishinzwe kikaduha kikaduha itangazo ryo ko ibyo bintu bitemewe byakuye ku isoko tukaribona ariko twatumwe no kutubwira ngo byavuye ku isoko ngo byanyuze kuri televiziyo na radio imwe mukeka ko hari cyaba kinyishye inyuma iri fatwa ryanje inyuma impamvu hadafatwa bari abantu bifi binini twakwita nk'ibifi binini mukaba rimwe bwe mufata cyo kirahari kubigaragara kirahari none se ni gute werekana iyo ubwo buke ducuruza buri we tikete na nomero za telefone na nomero za telefone ndetse tubwirwa yuko uruganda rwabo ruri kabuga nge nubamfashe yarambwiye ngo turabizi ko ababukora bahari naho bakorera turahazi ndavuga none muraduhora iki ko mutabaye ari bo mufata mu merekane rero ni ibintu dukwiye kurenganurwa nk'abacuruzi niba wagiye ku isoko ugasanga mu isoko Nyarugenge bararanguza ibintu bakabiguha no kuri fagitire ntabwo twakabaye turengana kuri uru rugero bakaze cyane bajya amazina ni bagenda bangaze neza bagufatiye mu mugi Nyarugenge Parexi gisagara nk'abashinzwe ishami cy'ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti ikigo cya Rwanda FDA abanyara abantu bafashwe hano bagurishije ibintu by'ubuziranenge ni mwasa nk'aho mwatubwira mwatubwira ingaruka zazo ingaruka ni uko twamenye ko hari abantu bacuruza ubuki babuvangiye babwitiye ubuki kandi buvangiye rero icyari kiganijwe ni ugufata ubwo buki tugasuzuma niba bwujuje ibisabwa ku buki bugomba kuba bufitemo hanyuma twasanga koko ubwo buki butarimo ibyo bavangiye tukaba twabemera kubusubiza ku isoko ubundi ubuki ubuziranenge buba bumeze bute ubutabwujuje bwo buba bumeze bute kuba kugira ingaruka kubukoresheje urabona ubuki buba burimo isukari bita fructose iri sempe nk'uyu mudamu wahoze avuga wumvishe ko ibyo azana ari maltose ni isukari nk'isukari dusanzwe tuzi rero iyo ufashe iyo sukari iri complex ukayita ubuki wa muntu urwaye diyabete cyangwa n'abandi bakuze badashaka kunywa isukari bakanywa ubuki bazi ngo baranywa ubuki kandi barimo banywa ya sukari bahunze urumva ububeshya abanyarwanda so ariyo mpamvu twafashe icyemezo cyo gusuzuma ubuki bwose buri ku isoko kugira ngo tumenye ubuki bw'umwimerere butavangiye ni ubuhe nitumara kubumenya ubwo twafashe bwose twabujyanye muri rama turimo turapima kureba ko butavangiye ubwo dusanga butavangiye turabemera bakomeze bacuruze ariko batangire noneho bubahirize ibisabwa na Rwanda FDA kugira ngo igicuruzwa cye kijye ku isoko mu buryo bwemewe baravuga yuko bo nk'abacuruzi badetaya ari bari hano mu gihe ingana zikorwa ubuki bacuruza zo mutegeze mubasha kuzigenzura nacyo ndamwe gicyumvuga aya twarazigenzuye hose hamwe twagenzuye ahantu hagera muri 76 muri izo harimo inganda esheshatu n'abo bandi batoya badetaye so bose twagiye tubifatanya nk'uyu mudamu uvuye hano ni uruganda afite uruganda hari n'undi ufite uruganda polisi na RIB barimo gushakisha watorotse ari nabwo twari twakuye ku isoko rero turashaka ngo abanyarwanda banywe ubuki ari ubuki ushaka kunywa ubuki anywa ubuki kandi ari ubuki koko ushaka kunywa isukari nawe anywa isukari azi ko ari isukari nk'ibyo uyu mudamu yavugaga ibyo yazanye abikoramo produit akayita ubuki kandi ari isukari isanzwe akavangamo na biriya bintu ibyo ntabwo biri mu bikoze ubuki ubwo rero urumva nicyo cyahafite ikindi avuga kuba yarahawe uburenganzira bwo kubyinjiza ibyo yinjije bikora ibindi bintu byemewe icyaha afite ni uko yabikoresheje kubyita ubuki kandi atari ubuki hanyuma hari abo uruganda bagaragaje rukorera i Kabuga nyirarwo ni wo ngo yaraburiwe irengero bimeze bite ni wo nguwo ukora ubuki bwitwa honey hive
ari naho twasohoye itangazo gukura ku isoko kuko twari tumaze kumenya ko afata amazi n'isukari isanzwe agateka agashyiramo n'ibindi bintu kugira ngo bufate bugire ibara agashyira ku isoko yabyise ubuki. Wabona mwebwe biterwa n'iki kugira ngo abacuruzi wenda baciriritse babashije kuba gukingira ikibaba ba nyir'inganda? Urumva nta ukingira ikibaba, uretse icyo turimo dukora ni ukugira ngo abanyarwanda banywe ibintu bibereye ubuzima bwabo. Iki ni ikigo cya Minisante gishinzwe kurengera abanyarwanda ku bintu byabagiraho ingaruka. Rero ubuki bwose umuntu uzaba ukora ubuki ntawe tuzabangamira. Icyangombwa tugiye kubipima, uwo dusanga akora ubuki bwuzuza ubuziranenge aremerewe bacuruza. Ariko uri hano wese, mwabonye uri hano wese, ni uko yari afite ibintu bigaragara ko ibyo acuruza atari ubuki. Hano kuri ubu umuturage kubera icyo twahisemo kugikora ni ukubera amakuru yamenyekanye ko nyine harimo gukorwa ibyo bintu bitujuje ibisabwa. Iki kigo cyagiyeho ubundi bagombaga twaramenyekanishije buri muntu ukora ibiribwa mu Rwanda agomba kuza kumenyekanisha aho akorera, tukajya kumusura tukareba inyubako ye, ibikoresho akoresha, izo raw materials n'ibyo akora ko byujuje standards zisabwa kuri icyo gicuruzwa. Yabiherewe uburenganzira nibwo aba yemerewe kugishyira ku isoko, ariko yatarabiherewe uburenganzira ntabwo aba yemerewe kubishyira ku isoko. Rero itangazo twari twarishyizeho rirangira n'ukwezi kwa kabiri. Ubwo rero niyo mpamvu twatangiye iki gikorwa, abacuruza ibi bintu batarabiboneye uburenganzira barimo gufatirwa ingamba. Nanone tubikora muri priority ibiteje ikibazo. Nk'uko nabivuze, umuntu urwaye diyabete akanywa ubuki azi ngo ni ubuki kandi ari isukari, urumva ingaruka ziraha abanyarwanda bagira. Ariko mu gihe ikibazo bari mu ubuki bwemewe n'ubutemewe, umuturage kwa bukene ari benshi azagurwa n'iki ubwemewe cyangwa azagurwa n'iki ubutemewe? Murakaze, ubuki bwose twafashe amoko 15 agera kuri 15 twajyanye muri labo. Ubwo dusanga brandi runaka yujuje standards zisabwa ku buki, turabusubiza ku isoko, turahita dukora n'urutonde rw'ubuki bwemewe n'amazina yarwo n'inganda zibukora, hanyuma tubishyire ku mbuga abantu bose bageraho, dutange n'itangazo no kuri televiziyo. Ibyo birakorwa mu gihe kingana nyuma? Ibyo ni iby'agateganyo muri iki gihe, ariko uburyo burambye ubundi igicuruzwa cyose kigomba kuzanwa muri Rwanda FDA kigasuzumwa. Niba ari ubuki tukamenya umuntu uko ujya gukora igicuruzwa aba afite standard agenderaho yo gukora icyo kintu, tuzasuzuma dukurikije ya standard akurikije turebe byujuje ibisabwa byose. Nidusanga byujuje ibisabwa byose tuzamuha cyitwa registration certificate, dushyireho na mark kuri icyo gicuruzwa cye kigaragaza ko icyo kintu cyapasinze cyangwa cyemewe. So umunyarwanda uzaba ufite azajya abona ikirango cya Rwanda FDA kiriho ngufi, icyo gicuruzwa kizaba cyemewe ku buryo umuguzi wese azashobora no ufite telefoni smart ashobora gusikaninga akamenya ikintu gifite ubuziranenge kiremewe na Rwanda FDA. Ariko mubona mudashyira intege, mutafite intege nke mu kugaragaza ibicuruzwa byemewe n'ibitemewe, kuko abantu baravuga ngo muravuga ko mubicisha kuri televiziyo ariko abantu bose siko bayireba, mubona nta ntege nke mwebwe mwifitemo? Navuga ko ari nta ntege nke. Ubundi buri muntu wese ugiye kujya mu bucuruzi, ugiye gucuruza ikintu runaka, urabanza wowe ukiyenforoma ukamenya amategeko agenga icyo kintu. Ntabwo upfa kubyuka ngo ushyire ikintu ku isoko nawe uba wumva ko hari urwego rukontorora ibyo ugiye gucuruza cyangwa ibyo ugiye gukora. Rero biri mu nshingano za buri munyarwanda ushaka gucuruza kubanza akamenya amategeko ahari agenga icyo kintu kugira ngo ayubahirize. Dusoza mu mvugo y'uyu mugore aragaragaza neza ko ibintu yazanye byaribwira abasiyantifike bikagaragazwa ko ntacyo bitwara ubuzima ndetse ari umuti. Kuri mwebwe ibyo mwita uburozi? Ntabyo twise uburozi. Uwo mudamu nk'uko nabisobanuye, niba twaramuhaye uburenganzira
yavuze ko yazanye Maltos azana za Calme bikora ibintu nawe yabyivugiye akora ibindi bitandukanye za vinegar n'ibindi izo shobora kuba ingredients z'ibindi bintu byemewe ubikonsoma azi ko akonsoma icyo kintu ariko icyaha afite nuko niba twaramuhaye uburenganzira bwo kuzana ibyo bintu akaba abikoramo ubuki ubinywa akanywa zimwe ni ubuki kandi atari ubuki nicyo kibazo kandi bigaragara nawe yarabyisinye nawe uwo bafashe wese nuko yabaga yavuze ati mvanga iki n'iki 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 akanabisinyira kuri peta wenda usoza umufasha abantu bakorera ahantu hagaragara ariko mu makaritsiye n'ubu baracyareklama mu mabotike abajya kugura muri za alimentasiyo ko bajya barya ubuki nyuma bwajya kurangira bagasanga harimo isukari mu rugo ubu ni iki noneho mugiye gukora kugira ngo n'abo bantu bo muri karitsiye bacuruza ubwo buki yenda icyo navuga nabwira n'abanyarwanda bose barya ubuki bakoresha ubuki ubuki buvangiye cyane cyane muri bubone ku mashusho muri bufate ubwo twagiye dufata usanga bwarazanye ifu buba butangiye kubira buba butangiye gushya fermentation ubuki butavangiye ntabwo bugira iyo sinye rero iyo buvangiye washyizemo isukari buba butangiye gushya nka bya bindi zo bishya bigatangira kuzana ifuro bigatangira guhindura ibara rero muri iki gihe umunyarwanda ushaka gukoresha ubuki arebe kuri webusayiti ya Rwanda FDA turakiguriraho urutonde rw'amoko y'ubuki